Tubaye kaze kuri igihe sport ayi ni YouTube channel usangaho ibiganiro bitandukanye tuba dukora kuri uyu munsi tugarukanye n'umutumirwa yitwa Tuyisenge Arsene ni umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport benshi muramukunda turabizi akaba rero ari we tujye kuganira kuri uyu munsi atubwire ku buzima bwe muri Rayon Sport ndetse n'ubundi byinshi nibyo byinshi bifuza kumumenyaho nge n'ibyiringiro ze nk'ibisanzwe akaba ari we mugiye kubana muri iki kiganiro Arsene tubahaye ikaze kuri Gye Sport murakoze cyane meze neza ndashima Imana ndabona swagari zose n'ibisanzwe n'ibisanzwe kabisa kabisa hanyuma ubu ngubu muri off season ubarisene abameze ate cyane ko ya routine ihoro yo kubyukira mu myitozo wende bitariho ubu ngubu noneho twavuga ko ubuzima bwa bwahindutsemo gato ubu ngubu uhigiye mu bica yewe buriya ndakuba nibereye mu rugo ndi kumwe n'umuryango akenshi cyane wenda ntago hari ubwo baba badahari yari abagiye nk'ukazi ariko mba ndi kumwe na petit frère wanjye ubundi wenda kureba amafilime bwakwira wenda nkajya nko kureba aba inshuti zanjye bisanzwe ngaho muri karitsiye nuko ngo tunirirwa mu rugo nkaryama nkaruhuka nta bindi bintu birenze hanyuma abantu benshi wenda bakumenye mu ikipe ya Rayon Sport ariko mbere y'uko ugera muri Rayon Sport cyangwa se kuri iriya spotlight yo kugera mu ikipe ikomeye nk'iriya Arsene yanyuze umupira utangiriye he umupira wanjye nawutangiriye mu cyiciro cya kabiri mu ikipe bita Alpha FC ikoreraga ni Nyamirambo mvayo nza kujya Cyangugu muri Espoiri navuye muri Espoiri mbona kuza muri Rayon nayo makipe naciyemo ubwo mu rugo ho ni he kuko abantu benshi impamvu mbajije mu rugo abantu benshi ntabwo bakunda kumanuka muri Espoiri mu rugo ni naha Kigali mu gatsata karuruma ahantu bakunze kwita mu gashyushya cyane umva abantu benshi bajije inganya nyuti bamwe bakahitiranya ariko ni mu gatsata karuruma ahantu bakunze kwita mu gashyushya hanyuma ubwo cyari icyemezo cyoroshye kugira ngo ufate umwana w'i Kigali umanuke inyuma y'ishyamba nk'uko bakunze kwita muri Espoir burya hari imvugo igiva ngo risk ya mbere ni ukudafata risk sibyo bumva habaho nyine gufata risk ukavuga ati ngiye kwemera nkore kino kintu nkuko bavuga ngo naho mbatashoye n'inzunguka n'inunguka bizagenda uko nguko urumva nyine ako nyine harimo story nyinshi cyane zaje gutuma njyayo kubera ko ariko ikintu cya mbere cyanjye nyine ni urukundo rw'umupira kuko numvaga umupira numvaga nshaka kuzakina umupira numvaga ariyo passion yanjye nyine tu numvaga ari ikintu nshaka kuzakora ngira Imana binagenda neza muri siporo maze nk'imyaka ingahe nakinyeho imyaka ibiri nseze ebyiri ubwo hanyuma ubu ngubu umaze n'indi ibiri muri Rayon Sport ni imyaka ku giti cyawe usobanura uti muri rusange imyaka ibiri umaze muri Rayon Sport muri Rayon Sport navuga ngo navuga ko muri rusange navuga ko yagenze neza ariko mu mwaka wa mbere ntabwo navuga ko byagenze neza ko ntabwo nigize mbona umwanya wo gukina hazamo no kuzamo imvune ubwo nabaga ntangiye nko kugaruka mu kibuga akaba hajemo imvune kuko hajemo imvune nk'ebyiri zituma nyine mara imikino ndi hanze sinabona umwanya wo gukina ariko uyu mwaka wo navuga ngo dusorejeho navuga ko byagenze neza par rapport yo wari wabanje n'ubundi ntanjye nicyo kibazo ntangiye kukubaza uyu mwaka we by'umwihariko nka Arsene ni umwaka wakugendekeye gute kuko ashobora kuba harimo na challenge nyinshi kuko muri uko umutoza ahinduka ibintu byinshi bihinduka ni n'umwaka watojwe n'abatoza batatu umwaka wawe wagenze ariko despite ibyo byose n'ubundi warakomeza kugakina navuga ko umwaka wabanje kuncanga nyine bakiza umutoza wa mbere ubwo yaje kuba yampindurira umwanya asa nk'ugiye gukina gatatu urumva byari ibintu bishya kuri njye ko sinari narabigeragejeho mbere wenda usibye ko umuntu ashobora kuba yarawarajyaga nko mu ikipe wenda aho ngaho muri karitsiye ukavuga ati nakinuye umwanya gutyo kwakunyuza twigira gukina mu z'abasaza by'umwiru hari ubwo wenda ngukina ariko navuga ngo nibwo mbere ngiye gukina biri professional nyine by'akazi kandi numva ko haba harimo challenge zitandukanye urumva nari ndi umwe atakangiye kudefanda haba hari ibindi bintu ugomba kwiga byinshi cyane umenyereye kwataka utekereza ko ari ukwataka nyine gusa tu ntabwo ubundi akenshi cyane utekereza kudefanda urumva rero iyo hajemo no kudefanda kandi uzi ko ugomba no kuza kwataka biza hazamo ibindi gutekereza cyane ubwonko bugakora ni ibisaba ibintu byinshi cyane nyine urumva byabanje kungoraho ariko wenda ko gerageza kubyitwaramo ndavuga ati ubwo nyine nta kundi buse ntaramuka navuze ati wenda nzajye mu izamu narijyamo kugira ngo njye kwicara hanze
naza nkakina byarango ariko ntago byari cyane urumva ko ari bamindura umwanya mwakino giye utaregeza ubigeragezaho mbere banza kumbera bima indi challenge nyine ikomeye cyane ariko nkibaza ukuntu bizagenda gizimana ntago wenda umutoza nitwakomezanyije haza undi yongera kunsubiza imbere rikumva ndongera ngarugamo nuko navuga ko byagenze muri rusange hanyuma abakunzi ba Rayon Sports n'abakunzi navuga batajya bapfa kwihangana baradimandinga cyane cyangwa babahora basaba uyu mwaka nago byakunze ibikombe byombi byaranze niki cyabagoye muri uyu mwaka by'umwihariko mwa Rayon Sports challenge mwagize muri uyu mwaka ushobora gusobanurira umukunzi wa Rayon Sports wibaza ukuntu ekipe ye byagenze ku buryo igira ane branche nta kintu kimwe batwaye navuga ko umva ko ukuntu twatangiye yego naga ariko twarangije ko hagiye yavamo n'abakinnyi bari bakomeye twari dufite bavuga ngo bari aba key players kumva badufashaga cyane bituma hari bidusubiza hinyuma suko n'abatari bari bashoboye uri kumva ariko urumva ntago ubushobozi guha butandukanye urabizi ntago twese tudatunganya ubushobozi navuga ko icyo kintu gishobora kuba cyara dukoze urumva no mu mutwe harimo abahise bapfa se bizongera kugenda gute kandi ubushobozi urebye ntaho bwari bwagiye bwari buhari pe hari hari abakinnyi beza basigaye kandi bagirageje no gukora mu bushobozi bwabo ntago abarenganya ariko nyine kwako nta gikombe twatwaye ntago urumva nta gisobanuro dufite cyo kuvuga nta gisobanuro dufite twatanga cyo kuvuga ngo ni gute mutatwaye igikombe namwe mwasigaye mwari abakinnyi ariko n'ibyo umupira bibaho tubabaho gutsindwa abaho gutsinda byose bishoboka so kuba tutaratwaye igikombe rero navuga ngo buriya abari abari n'impamvu cyangwa se abari uko ariko bizagenda pe ko abari bahari navuga ko njyewe ku giti cyanjye navuga ko bagerageje navuga ko ntabwo batagize kabisa hanyuma iyo Rayon Sports uyisojemo amasezerano yandiye imyaka ibiri ubu rero ku bafana ba Arsene nawe ku giti cyawe baribaza niki kiri bukurikire biganiro byaba biriho wabaraganira Rayon Sports mukongera amasezerano cyangwa uratekereza guhinduruka wajya kugerageza amahirwe n'ahandi navuga ko ntago ndaganira na Rayon Sports ntago ndaganira nyine ntago twari twicara hari bashaka kuba hari nk'ibindi barimo barategura batabona umwanya ariko yego amasezerano yanjye yararangiye ndi free navuga ngo ikipe yose iri open kuba yaze kamvugisha bishobotse nyine kandi mvuze ko na Rayon Sports haramutse ari ibyo twumvikanye nyine nyisabye nabo bakumva birashoboka nacyambuza gukomezanya nayo amakuru ari hano hanze rero ari kujyana muri mukeba aramukuru ari kuvuga yuko ngo ugeze kure ibiganiro n'ekipe ya PLS ibyo kwerekeza muri APR ibyo biteye bite mu by'ukuri biriya nta kintu mbiziho biriya nta kintu mbizi ko nabibonye ejo nanjye mbibonye ejo nta muntu umwe ndavugana nawe nayo nibereye mu rugo mbona umuntu aranyandikiye ati se bimeze bite ko tubonye ngo byagenda bese ko ubungubu ndi mu rugo aribwo nanabyutse abo bantu twahuriye hehe mu by'ukuri aya makuru ntago njye nta kintu mbiziho pe nta muntu umwe ndavugana na waperi nta n'uwo ari Rayon ndavugana nawe mbese nta kipe iramvugisha yego ariko se wakwishimira gukina muri aperi icyo navuga ubu ngubu aba ari akazi kumva si uko utabyishimiye kuko haramutse ari n'indi kipe iguha ibyo wifuza wakwishimira kwikinira byose birashoboka so nta mpamvu rero ko ari akazi nagomba nyine kuvuga ngo hari amarangamutima mfite y'ahangaha ngo byagenda gutya ko ubu ngubu icyo mfokasinzeho ni akazi na kariyeri yanjye hanyuma ariko kuri iyo kariyeri ubutekereza ko Arsene inzozi ze muri kariyeri abarizi abayumva yifuza gukina kugera kuri uru rwego nyine mpacaga kujya nshaka gukina ku rwego nava ngo ntago nafite uburyo nabigusobanura mu rwego nifuzaho ariko ari urwego ugiraho byibuze ukajya uvuga ati aho namvu aho narindi naho ngeze ubu biratandukanye ukabona ko hari icyo umaze kwigezaho mu by'ibanze nyine mu by'ibanze dukenera mu buzima ntabwo ari ngombwa navuga ngo ndifuza kujya gukina muri Premier League cyangwa se ngo muri La Liga ariko byibuze ari uko Imana ibigenda ikwagura ashobora kuba ari na hano mu Rwanda ashobora kuba ari hanze byose birashoboka ariko akaba ari urwego ubona ko aho wari uri hatandukanye n'aho wavuye kandi ukabona ko hashimishije pe kwitara ugaragara
komeza kugira ibyo nationali kaguhamagara umva ko hari ubu bavuga ngo carrière ubu yirimo neza kandi no muri club ya uri umeze neza uperforminga nta kibazo yego yego iyo nationali bikomejeho equipe y'igihugu amavubi wari wabaye preselectionné ariko birangira bidakunze kuboneka muri liste finale cyangwa se ku rutonde yabajya kwitegura imikino ya Benin ndetse na Lesotho mu yo gushaka igikombe cy'i mu gushaka itike y'igikombe cy'isi ariko wari umaze iminsi n'ubunduriyo kuri inshuro ubona ari cyakugoye cyangwa se byapfiriye ku buryo utabashije kugera kuri liste finale kuko wari umaze iminsi n'ubundi uyigeramo ujyana nabandi unabona n'iminota yo gukina aho ngaho ndakeka baduhamagara turi benshi urabizi akaza kubaho kutureba twese nyine tugakora imyitozo so umutoza niwe udesida ntago nakwirenganya ngo ntako ngo nta ahari n'ubushobozi bukeya ubwo umutoza ashobora kuba yarabonye ko hari ibyo mbura cyase ahari yego nguko nari mbikubwiye cyangwa se hari impamvu nawe yabihisemo so ntago navuga ngo ndirenganye rero kuko nagiyeyo nkora imyitozo yanjye ubwo bavuga ati ubwo ko bizagenda nuko nguko nyine niba mfata bizaba byiza niba tanamfata ubwo nukujya nugusubira mu rugo nkitekerezaho utangazaza nashyizemo imbaraga ariko kuriya umutoza abanza guhamagara abakinnyi benshi abasezereye hari gihe wenda mugera nakakubwira ati kuri inshuro nashakaga iki ariko sinakibonye igihe ndukore kuri iki ibyo biganira ubundi bijya bibaho ya bibaho mara kuganiriza nyine kubwira ati gutya na gutya nago wenda ahari ndabona ko ari uko bimeze cyangwa se ati nabandi bakeneye umwanya uri kumva so niyo udesida muri make niko nabivuga niyo udesida ubwo nimba kubwiye gutyo uvuga ati okay hari ibyo mbura kangende ngiye gukora cyane nzaze nabikosoye ko umupira bibaho ushaka kubabona wenda uko nago niko nabikubwiye ngo nago ushobozi tubunganye ntago navuga ngo abagiye ngo hari iki nago navuga ngo abagiye hari cyo bandusha cyane uri kumva ariko buri hari impamvu yagendeyeho yo kuba abafata nyine tu n'umuntu udeside nowe n'umuntu ku giti cyagira amarangamutima ashobora no kuvuga ati wenda kundi uyu nguyu byose birashoboka mu bantu ko ibyo ngibyo bibaho ushobora nk'uku nguku namwe mwamukora mu kazi uba ufite nk'abo wiyumvamo cyangwa ikagenda ako ntabwo navuga ko ibyo yagendeyeho ko hari abari akazi urahari impamvu yego ariko akantu kandi nako njya nibaza mu mavubi wenda nago yamazemo igihe kinini cyane ariko nawe uri umunyarwanda warakurikiraga bigaragara ko kuva uyu mutoza uyu mudage Frank Pristra yahabwa ikipe mu kwa 11 mwaka ushize ubona ko rane ni nziza baratsinda kugeza n'ubu ngubu amavubi ayoboye igihe kinini itsinda arimo ubona ari iki atandukaniyeho n'abandi kuko wakoranyeho na Carlos Sfera ho gatoya ari nawe nekereza waguhamagaye bwa mbere mu mavubi n'uyu nguyu araza ubona atandukaniye none uko bihuza nawe ibyo wabonaga amavubi yaramaze igihe kinini abura umusaruro nibyo wenda amavubi ntabwo yari yarimo nk'umukinnyi ariko abavaga iyo mwarazaga bagarukaga muri club mugahura mukaganira uri n'umunyarwanda at the end of the day ibintu byose ubu bibona ubu bitekereza nk'uko n'abafana bandi babitekereza uyu mutoza atandukaniye n'abandi cyangwa se ni igihe wenda kigeze automatisme yaraje kugira abapro benshi nibyo bitangiye gutanga umusaruro cyangwa arimo akaboko k'umutoza navuga ko n'abandi batoza babanje bari beza ako abone igihe kigira nyine ibintu bikagenda neza gusa ni umutoza mwiza nawe mutoza uzi kureba imana uzi kureba abakinnyi kandi akagira n'amahitamo meza so nago navuga ngo ni ikibazo cyo kwenda ari n'igihe ntabwo ibyo nagenda ni n'umutoza mwiza bisanzwe azi gutoza kandi yaba abona hari ibitagenda neza akakwegera akakubwira ati wakosora ukabigenza gutya na gutya kandi ugasanga birimo biragufasha so navuga ko nawe harimo akaboko kiwe rikumva ariko bitavuze ko n'abandi babanje bari babi ntabwo bari babi bari abatoza beza ko akabaho n'igihe mwamugizemo ko ibintu bigenda neza kuko tunafite ekipi ikomeye umva ko hari abandi baturuka hanze bazana experience yabo bakaza kudufasha kandi bigatanga umusaruro navuga ko muri rusange nyine urebye ku mpande zombi navuga ko atari bibi ari umutoza ari abakinnyi basigaye bahari ubu ngubu hari icyizere ko hari n'ibindi byinshi byiza biri imbere bizaza ariko wenda ugerageje kumusobanurira umuntu cyangwa se n'umukunzi w'amavubi
uba wibaza kuri uyu mutoza tactically imikinire ye n'umuntu mu mikinire ye akunda kwibanda kuki mwebwe nk'abakinnyi niki kintu abakunda kwinsistaho cyangwa se kubasaba cyane ya ikintu akunda buriya tactique ni nziza akunda kandi akunda gukina umupira akunda ko mwakina umupira mwaba banyira umukino nyumukino mukabugira wanyu so numutoza mwiza nyine nuko nabikubwiraga ntago wenda ari bya nibyo kuvuga ngo ntukujyara mukiranja hoya tactique ari ni mwiza no na ni inama cyase no gusoma umukino arabizi agashaka kuba yakora impinduka ziza zikagira ikintu zikora byose navuga ko muri rusange ntago ngiye nari nakwicara ngo mwige gusa uko tumaze guhura numutoza mwiza pe numutoza mwiza cyane ndabyibuka kiza hari imyitozo akoresha gaye kuvugisha abantu nayo ribonaga imeze nka yoga indi imeze nka meditation byagaribi cyo namwe na uri mubaye nayo baba kuri mubaye kose zira sessions exercises zo ni zizi imeze gute ya nyine umutoza wese aba ari umuntu wabyigiye byo byose ntashobora kuzana ikintu hariya atazi ikintu kimaze wenda mwe mushaka kuba mutabiza ari ubwa mbere muhuye like nizo sessions imutarabona izo kind of training you can say abatabiza ashobora kuza akavuga ati wenda simi nibiki turimo ibintu nk'ibyo ngibyo ariko buriya uba warabyize sinajya kuwaganya umuntu ko wenda ubushobozi nago nize ubutoza sinabimenya buriya ni wuzi cyo bimfasha cyo kujya hariya wenda ngiye nanabyishimiye ariko nkabikora kandi ugasanga nk'ikintu byaje kumfasha ko kumindurira wenda no mu mikinire kubera ari bya bindi ambwese igenda ukuri gutya na gutya ukaza gusanga byagufashije ko kuba utabizi uba ubona nyine ari ibintu ubonye bwa mbere ukananirwa kubyakira ariko buri abari impamvu abazi impamvu yabishyizeho abazi imyitozo impamvu ayibahaye ngo muyikore ushaka kubona itavunanye abantu benshi bazi ko wenda imyitozo ari ivunanye abantu bazi ngo imyitozo ni ukwirukanka cyane mukaze mu kibuga mugasimbuka mukagira gute hoya ino umutoza abwiye ati uno munsi wenda turaza kubyuka tugende muruhuke nimara kuruka wenda mugende mukoreho nk'akamarche muze kugaruka turajya ku kibuga dukine rondo ni liboso urikumva kumwe imana umupira mu ma groupe y'abantu nka babiri kuri bane kuri babiri gutyo na gutyo mugata ejo mukazajya muri match ukamukabona muri gukubita umupira mbese wa mungani ukubita umupira nagaru kwirukanka cyane cyase ku kuba ufite physique iri hejuru hoya baba ari n'uburyo bwo kugutegura mu mutwe nyine ko umutwe burani uhereza amaguru ibyo ukora cyangwa umubiri wacu ibyo ukora byose numva ashaka kuvuga ati umunsi ejo muzabyuka mugende wenda mugiye no muri piscine mwoge nimva muri piscine mugende mugiye ku kibuga mu kirene umupira wenda munagirane n'intoki gusa akabazi ko wenda ari ibintu bifasha kuruhuka umutwe akabona ko ikibazo mufite atari uko wenda mu buzimyitozo ahubwo mukeneye nko kuruhuka muka relaxinga nyine umubiri yapana kongera gukoresha imbaraga nyinshi ezo mukazajya muri match ugasanga umusaruro ubaye mwiza byose birashoboka yego ni ikiganiro dukomeje kugira na Tuyisenge Arsene n'umukinnyi wa Rayon Sport n'ubwo yisojemo amasezerano ariko ni hakibarizwa abenshi ni naho mwamumenyeye igice cya mbere nakita ko kirangiye cy'ibintu bya RTAF byo kumumenyaho iby'abantu bibaza ubu ngubu tugiye kutubazo tudutiktaka utuntu abantu bafite amatsiko menshi cyane hanyuma rese ukigera muri Rayon Sport niki cyagutunguye n'ikipe nkuru uvuye muri Espoir amakipe birahabanye ku rwego rukomeye ni ibiki byagutunguye ukigera muri Rayon Sport guhura n'abastari bakomeye byo nava ngo bimo bintu byanunguye nyine kwako ukura nyine hari umuntu wabonaga ukambona nk'icyitegerezo cyawe cyazo kavuga ati ukajya ugakunda kubona meze tu wazajya kubona ukabona mwicaranye like muno muri ku rwego rumwe aba ari ibintu wenda bishobora kugutunga ukabese umuntu ninde umukinnyi kabisa ari benshi tu ari benshi ko nasanze mari benshi harimo abonyine abo wakuze wumva ari abastari bo babona gutyo fese awe muntu nanahurira he nawe ahubwo ariko kaza kubona ukavese uyu muntu ni njyewe uri kumva nk'abandi wageze mu kajya ubuntu ko bata abantu ko nakuze mwumva nkaba mbona none turi mu ikipe imwe navuga se nkandira ako harimo nka Abduru kumva rwatubyaye ko naramwumvaga mvuga ati uyu muntu kabisa umuntu w'umustari rero kazajya kubona ukabona muri ku rwego rumwe cyangwa mwicaranye like muri gusangira hamwe ukavuga se uyu muntu ni njyewe cyangwa ukabona ko nyine ibintu byose bishoboka wakoze cyane burya iyo ufite navuga dreams kandi ukaba uri washobora kuzicesinga eba iyo bigenze neza wanasenze
mbona biciyemo kabisa. Hanyuma icyagutunguye muri nationale mu mavubi nabyo ne nk'ibyo ngibyo muri kumva kuza kwibona mu ikipe nationale ubwo witusubiza amase nyuma kare abantu hose bavuye urugendo rwose akuzuka vese kano kanya kongye navuga ngo ngiye nabonaga biri kwihuta uri kumva aho nkavuga ati buri nicyo gihe buri gihe n'icyo ufite gihe ntaga ari cyo budafite igihe n'icyo ufite kano kanya nimba ari cyo wakora mu icyo gihe no guprofit ukagikura kuko ntaguze ejo kuko ejo ahashizeho habaye amateka naho igihe ufite aho ngaho nicyo gihe nyine ufite cyo gukora mu byo wagakwiye gukora kugira ngo ejo wenda ntuzicuze kuko ejo uricuza nago wakwicuza ahashize ahashizeho ubwo harakwigisha niyo mpamvu rero mvuga ati nibazaga ati uyu muntu ni ngiye ugeza hano kano kanya gutya nyine abantu benshi byarabatunguye cyane cyane mu rugo nange ku giti cyanjye ariko nkaba mvuga ati ntago binunguye kuko narabikoreye ntago wamamaga yagiye kumamaga atari uko abyutse arandota oya yarambonye aravuga ati uyu muntu ndo ndamubona mu bushobozi bwo kuba yaza hano yakuriye kuba ari kumwe natwe yego hanyuma ugerageje wenda gusobanura umuntu cyangwa se kumwinjiza muri camp y'amavubi ni kapi bimezite vibes bazimeze gute umunsi ubuteye ute abantu benshi babibaza ku kuri ako kantu hari indani twumva ngo mwatangiye camp ubu biba bimeze bite ubundi akenshi bigora ku muntu ubukigiramo bwa mbere ariko nk'abantu baba basanzwe bamenyeranye urumva n'umundi bamugiye guhura nawe abakinnyi musanzwe muziranye wenda mushaka kuba mutari inshuti mutavugana cyane ariko nk'umuntu umuntu ujijemo bwa mbere kenshi cyane usanga ari we biba bigoye vugatse kwiadapta ndaba meze gute mu bandi utajya nganira nandi ariko ugasanga none waje muri nka wenyine abandi bose muri ekipe yawe abandi bose ntago mumenyeranye nta n'ubuzima kuza nyine gushaka wenda n'inshuti yo kumenyereza kuko nyine tuba turi navuga ngo ukuntu mwaba mumeze ushobora kuba ari blague kugira ngo babucanga mure nyine ushobora gukora nk'akantu bakavuga ati uyu muntu mwamwigishije si ibintu gutya uri kumva so niyo mpamvu uba usanga akenshi iyo ugezeho ugomba kwitwararika ikintu cya mbere ari aba ari ukubahiriza igihe kuko igihe nicyo aba ari ngombwa hariya nyine ukaba uri ahantu hanyuma mu gihe cya nyacyo yego so navuga ko wenda ngiye n'igihe byarantonze bwa mbere nyijyamo ariko ubungubu bwa kabiri bamamagaye bibagacye ari kungumba numva ngenda ari umva ari ibintu bisanzwe akenshi ahantu hahuriye abantu benshi ntihaburamo ba bantu banyuzurana hajya habamo ibintu byo kunyuzura cyangwa nawe niba wara kunyuzura udakoka experience ntabwo banyuzuye baramfashije ahubwo bamfasha kwiadapta nyine muri groupe kumva bambwira wowe witinya humura n'ubundi niba abakinnyi usanzwe uhura nabo sibye kuba mutamenyeranye ntago nyine ushobora kubona uwo muganira bisanzwe ngo mwisanzura niho ako kanya iyo ugize imana wenda ukabazanye na mugenzi wawe wenda mushobora kuba mukina nko mu ikipe imwe ibyo ngibyo biba birumvikana usanga ariwe muri kumwe nyine muhuza ariko iyo ugiye uri nka wenyine ugasanga uri guhura n'abandi bavuye hehe na biragorana urumva ntago ibyo bikibamo kwa kungubu ibyo byabaga kera nyine ahari ariko barakumenyereza ahubwo shobora kuba bakubwira ati ntabwo ari nk'uburyo bwo kunyuzura ko kunyuza byaba bivugitse nabi bakavuga se baba bagucaringa utuntu nyine ukareba nimba uri shapu cyangwa se washobora no kubana nabo kuko hari abantu bafite ukuntu bitereye ukwabo ugasanga ni umuntu urakara vuba abantu ugasanga we namubwiye nk'akantu ari blague akaba arakaye so niyo mpamvu rero bakubwira ati wowe wihanganira nibyo bavuga niyo bagusereza uceceke wisekere tu kuko baba abari nta mutima mu burimo abo bantu rero naba utwo tuntu kuko urabona hari abantu ni amatimu yose cyangwa se ahantu hose hahuriye abantu si no kuvuga ngo ni ekipe y'umupira n'abantu na za tripu zo ku kazi na hehe n'ahantu hose usimurari mu mavubi ni uwuhe usimurari wa munyakavuyo ubizi ko ahantu ari nta mutuzo uhari ese ninde muri ara ko najyaga mbona akundaga gukurikirana amavubi kera najyaga mbona ari bakame ariho bateshaga umutwe sinzi aho yagereyemo nta munyakavuye se urabona cyangwa bakunda kubita usimurare wa muntu utanga akamurare nyine muri ekipe niyo mwana atsindwa ariko ukabona aracyakomeza kubashyiramo akantu k'akamurare aho ngubu ntabwo ndamubona we uri timide wimenyereze utajya uvuga barimo benshi cyane usanga ariko bimera ariko wasanga ari we wenyine cyari kumwe n'undi mugenzi we ukabona ahubwo ari kuganira cyane ariko yaba ari muri gurupe ukabona batuje aba ari benshi cyane nimba hari abari kuba
mwa mutaramenyerana nago navuga ngo nago turahura cyane ngo byibuze tumara ne nk'igihe muri Rayon Sports yo none umaze imyaka 2 umuntu mwemera mu bwati umuntu kabisa azu mupira wa muntu mwemera mu bwati umutipe azu mupira mu myaka 2 maze gukina aho ugereye muri Rayon Sports umuntu je na kugiti cyanje na kunze wari umukinnyi mwiza nyine mi onana onana wingu yagiye niyo umukinnyi nabonye nka nkumva ndamwishimiye nkunze imikinire mbona namwigiraho byinshi tu ubona zo umupira kabisa yego byinshi cyane hanyuma uwambara neza muri reyo uhita ku cyangwe kabisa wagati uyu nguyu ni papa cyangwa nubwo ngo ushobora gusanga urimo majwi nje ni wowe se koko ku giti cyanjye ni njyewe ariko wa bo mubona babahurizaho bagati uyu muntu n'umunyacyangwe muri reyo ni njye bahurizaho no niwe bahurizaho nanjye nawe kubwira hanyuma wa muntu bajya bavuga wambara ibimesha utajya wita ku bintu by'ibyangwe by'imyambaro pfa kubasanza umwenda usa neza atereka makigendera anendera mbona bose basa neza buri wese anyiragerageza kwambara ukasa ukabona nta ribi nawe ndabona buri wese ababerewe ku giti hanyuma ba muntu hari abantu usanga bakunda kwitungira ibintu bihenze ugasanga kabisa afite fone iheruka iri latesti mbona bakinnyi mukunda ama speaker ya Majibel ariho kabisa twika niki uwo muntu muri reyo ninde ngewe nanjye nawe ni wowe tayari banumva nyine eba ikintu nanjye nta nibigezwe ikintu kiri testi eba ngomba kuba nyifite nyine tu wenda akaba ari ubwo ari ubushobozi wenda bubura ari byo mba ntarageza ubushobozi bwabyo ariko mba numva nanjye ariko namera ko ndagerageza mu bushobozi mfite ego hanyuma umuntu ufite imodoka nziza muri reyo nziza umukinnyi kabisa mu gati uyu muntu afite iki imodoka y'igifaru ni kefe. Ubu ngubu kabisa ni. Afite imodoka nziza. Hanyuma dusoza ikibazo cya nyuma. N'uyu munsi mbonye waje wateretsemo wambaye Ali Nassri. Uri timu Ronaldo? Ewa, cyane, cyane ariko. Ronaldo se umukundira iki? Ewa, navuga ngo Ronaldo kabisa ni watumye nkunda n'umupira. Naramukundaga cyane. Nakuze nkunda Cristiano wira cyane cyane bikabije. Ewa ndavuga ati uyu mutipe kubona meze n'ahazajya hose nashaka azaze gukina na hehe no mu makipe y'imirenge ndavuga nzamufana ahazajya hose niyo mpamvu rero ubona nambaye kano ka jezi niyo watumye nkagura aho ni sawa cyane hanyuma dusoza wenda message ku bakunzi bawe ku bakunzi ba Rayon Sports wenda barurimo no ku bafana bawe by'umwihariko nka Arsene ni ubuhe butumwa bagenera ubwo ngubwo nka kano kanya sibyo nago ndavuga ngo nzi aho nzerekeza ko probably ngo navuga ngo ndacyari umukinnyi wa Rayon Sports nubwo amasezerano yarangiye uri kumva ntago barago turaganira ko burya iki buri iki uvuga ngo ikita kure ku yo baguhaye release data niko bavuga ngo batandukanye nabo uri kumva ariko ubu ngo amasezerano yarangiye mfite uburenganzira bwo kuba naganana n'uwari we wese cyane umushaka kuba yaza akambaza tu niyo mpamvu rero niyo ako gusa ahandi kubafana fana we n'ibisanzwe no gukomeza bagashyigikira amakipe nyine baba bakunda amakipe kipe ya Rayon Sports nibwo ni wenda niko nabivuga kandi bakareka gucika intege uko ibintu byose babishoboka ntago iburi ibintu bibaho kubera impamvu nta kintu kibaho buri hari umuntu ujya wumva tuvuge nk'urugero akavuga ngo kanaka ngo yapfuye ngo ari we wi ubwo wiyishe ngo yizize kandi ibyo ntago biba umuntu afite igihe cye cyageze uko byagenda kuko ari nabi yahura bakanga gupfa sibyo cyane arabi yahura bakanga gupfa ariko umuntu afa igihe cye cyageze rero ntago ibintu byose biba kuma impamvu nta kintu kibaho ngo ari mwe mwakiteye ntago bishoboka kabisa kandi ariko ndumva ari ibyo ngibyo yego
Ego. Ngayo ngo korero ubu nari sene twari turi kumwe kuri uyu munsi tunyuze muri byinshi ku buzima bwe utubazo twamatsiko muba mwibaza muramutekerezaho vuba hangaha yatubwiye ko turi buze kumenya aho azerekeza cyangwa se niba naguma no muri Rayon Sport cyane ko byose ari ibintu bishoboka. Iyi ngi ni gihe sport niyo YouTube channel usanga iki kiganiro igihe akadomo.com of course n'usanga amakuru n'ibindi byose biriho wifuza amakuru y'ingeri zose reka mbabwire ni naho ubutaha naho twereka tube ducumbika ahangaha tuzongera mu bindi biganiro byacu bitaha Arsene mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu mwakoze cyane nka santana na uta cyane.